Yes, bimeze bite aho muri hose hatandukanye nk'ibisanzwe nyine ni FR Showbiz. Aya ni amakuru agezwe kuri ubu ngubu uwo bita TITi BROWN ndetse na NYaMBO n'ubundi baracyari gutigisa imihanda, baracyavugwa. Ni mu gihe mu minsi yashize TITi BROWN yizizaga isabukuru ye y'amavuko. NYaMBO Jessica afite mitoma yamutera mutomagiza kabisa, ubona ko nyine byari ibintu meze fresh. Sinawe gusa hari n'abandi basitari benshi batandukanye. Ibyo turaje tubireho turebe ngo nutuye dushya twabaye mu isabukuru y'amavuko ya TITi BROWN. Hanyuma turahita tureba n'ubundi muri entertainment, turebe uwo bita DJ BRIANNE nawe aherutse kuvugisha abantu bitewe nuko yigeze kugaragara yambaye ikanzu, bintu abantu batamumenyereho cyane, amenyereye kwambara ibintu nyine ubona ko ari ibintu by'abajama, ubona ko nyine ari style ya kijama, nta bintu byo kwambara nk'abakobwa yakiraga. Kuri ubu rero yavugishije abantu nyuma yo kugaragara yambaye ikanzu n'inkweto nyine za high heels, kuzigenderamo byaguranye cyane. Turaje turengo nutuye dushyaneze comment abantu bagiye bavuga cyangwa se muri icyo kiganiro bakoze ni bici byavuzwe. Ngenda bakunda cyane wibuke ukore subscribe. Yes, nukuvuga ngo rero uwo ngo TITi BROWN ndetse na NYaMBO n'abantu mu mazi iminsi muri kumva, kuko bamwe bavuga ko ari aba BESTO, abandi bakavuga yuko ari abasheri, ndetse bo nabo ntabwo barabyemera, betse ko ari igihe umwe ajya acikwa akavuga ati uyu nguyu turakundana, ariko nyine ko ari n'aba BESTO bakundana. Benshi bagahuriza kuko bavuga yuko TITi BROWN na NYaMBO bakundanye n'ubundi nta kibazo kibirimo, uko ari ibintu bimeze fresh cyane. Hanyuma rero nuko byagenze. TITi BROWN ku munsi w'ejo yagize birthday, ndakeka ni ku itariki ya mbere z'uku kwezi kwa munani. Abasari benshi batandukanye bamwifuriza isabukuru y'amavuko, ariko by'umwihariko ndagira ngo turebe kuri NYaMBO Jessica amagambo yamubwiye n'amagambo bro, ubona ko aba bantu this is the best couple twaba dufite hano mu Rwanda, kandi iberanye ku buryo habaye hakozwe nka top 10 y'amakapo meza cyane mu Rwanda. Ndamya neza ko iyi kapo ya TITi BROWN na NYaMBO yabiyambe. Ndaje ngusomera uru rwandiko NYaMBO yandikiye TITi BROWN, n'amagambo yanditse menshi cyane kabisa, ariko ubundi ahuriza ku kuba yaramwifuriza isabukuru y'amavuko, amubwira uburyo ari uw'agaciro. Icyaje kuba gitungura abantu rero nta kindi, muri aya magambo NYaMBO Jessica yanditse yarengejeho amagambo avuga yuko atari NYaMBO wonyine wamwifurije isabukuru y'amavuko, ndetse ko na mama we, ubwo ni umubyeyi wa NYaMBO, nawe yifurije TITi BROWN isabukuru y'amavuko. Ibi ngibi rero abantu bagahita bakomfaminga bavuga yuko ibyigeze kuvugwa yuko bashobora kuba bateretana bari mu rukundo. Ibi bikaba byatanga nk'ikintu gishobora kuba kibikomfaminga, kivuga neza ko koko barurimo. Kuba mama NYaMBO yafata gutya akifuriza TITi BROWN isabukuru nziza y'amavuko, kuba atamuzi gusa nk'inshuti y'umwana we, ahubwo nk'uko abantu babivuga amufata nk'umukwe we, kubera ko bivugwa yuko TITi BROWN azarongora cyangwa se azakorana ubukwe na NYaMBO Jessica. Asibye gusa rero bagiye baterana imitoma Karahava, ubona ko nyine bari mu munyenga w'urukundo, kuko muri ino minsi nta yindi story iri kuvugwa buretse TITi BROWN ndetse na NYaMBO. Ku bantu bakurikiye entertainment cyane, ndabizi nta minsi ngayo yashira mutumvishe iyi nkuru ya TITi BROWN cyangwa se inkuru ya NYaMBO. Kuri social media aho ugenda ubona hose video zabo zose ziba zigenda zitrending, amafoto yabo by'umwihariko ubona ko bari n'amafoto meza cyane kabisa, ubona ko bajyanye 100% 100%. Nuko nguko rero bimeze kuri NYaMBO Jessica, ariko reka nze nkurebere uru rwandiko yamwandikiye, ubundi turunyuzemo amaso. Ubu ni urwandiko yanditse mu Cyongereza, ariko ndagerageza go translating nk'ubu mpereye nkaho avuga ngo I'm thankful giving to you because unwavering support mean the world to me with each passing year. Ngo ubufasha bwawe ndetse n'uburyo ukomeza konsupportinga mu mwaka washize ndabigushimira. Our friendship only grows stronger. Nuvuga ngo ubushuti bwacu buhora bukura. It brings so much light to my life and I'm endlessly grateful for your presence. Nuvuga ngo uzana urumuri mu buzima bwanjye,
kandi ndagushimira yuko uri mu buzima bwanjye mu buryo bwose bushoboka. The way you are calm that drain me rage, buri gihe ujye wibuka ko uri the person I care about most, agashyiraho n'akarabo. Ni ukuri kandi you are the sun that brighten my storm and I hope we can forever be this close. Sha Besto, I know we have been through thick and thin and have been there for each other. Words will never describe how much you bring joy in my life, bestie. Vango nana magambo ariko nyandavuga ariko ahuriza kukuba n'ubundi amagambo atasobanura umubano wabo cyangwa atasobanura urukundo amukunda. Arakomeza agira ati ubwo niba ruwa Nyambo Jessica yanditse niyo ukiri kugenda tureba hari akantu kagizwe nyine gatangaza abantu. Reba nkanga avuga ngo like reka turebe uno murongo yabyanditseho. So proud of the love and the love that we have in our life. Tinishimiye urukundo ruri hagati yacu ndetse n'ibisetso biri mu buzima bwacu. So proud of our gentle, polite, intelligent, loving, affectionate spirit. Tinishimiye urukundo rwacu ndetse n'uburyo twubahana. You are right and you are blessing to my life. Kandi it's okay abatabyumva bo bagufite nibwo babyumva. Besto, you deserve to be loved every day. Ndagukunda. Happy birthday Besto nkunda. Even my mom wish you a happy birthday and she loves you more. Akaganiro niko kavuze, niko kavugisha abantu. Even my mom wish you happy birthday and she loves you more. Bivuze ko nyine uyu umumama wa Nyambo n'ubundi nawe akunda TITi BROWN kandi amukunda cyane nawe. Bityo rero bikaba ari ibintu byatanga confirmation y'uko ewan abangaba it is the best couple kandi soon I promise you they are going to be married. Baraza gukingirana kabisa kubera ko they deserve it bro. Barabideservinga the way they look, uburyo bitwaranaho, the way they make crazy social medias, uburyo social medias nyine bagenda bakazitigisa bro. I'm telling you, wenda nubwo bajya bavuga ngo abakobwa most of the girls bikunda abasore bafite amafaranga, ariko ikiri hagati ya TITi BROWN ndetse na Nyambo there is love. Nta kindi gishingiyeho, it is just love. Kuko impamvu ndi bubivuge murabizi n'igihe TITi BROWN yari muri gereza byavuzwe yuko Nyambo ari umwe mu bantu bake bajyaga basura TITi BROWN, bajyaga bamusura bakamugeraho kandi bakamusura kenshi kuko TITi BROWN yaramushimiye, ashima n'abanyarwanda bose, ariko by'umwihariko ashimira Nyambo. Kurungu tujye kujya tunabita umugore n'umugabo, abenshi bagenda bita amazina menshi agiye atandukanye, ariko ndeka twe kwirwa dutinda kuri ibi bya TITi BROWN, ahubwo the man bamwita DJ BRIANNE, niwe mu DJ w'umugore uri hano mu Rwanda. Navuga ko unari ku mbuga nkoranyambaga cyane, uhora uri trend. Twari dusanzwe dufite n'abandi ba DJ nka DJ Sonia, muri no minsi skembona n'undi bita DJ Flix, nawe ameze fresh cyane. Ariko DJ BRIANNE we yatangiye ari umu DJ bamwe bashinjaga kumutinganya bitewe na style yabaga afite nyine ya gisore, bona ko nta style like zira style z'abadama atazigiraga cyane cyangwa z'igitsina gore, kunda kwiyambara nk'amagengo cyangwa se abajama. Nero murabizi ibintu bya BRIANNE bihora bivugwa cyane hagati na Yago. I'm not getting into it, ntabwo ibintu ndi bubyinjiyemo, ariko ndagira ngo ndebe ukuntu DJ BRIANNE muri no minsi ari kugaragara cyane akora ibiganiro asa nk'uwibasira AISHA inkindi. AISHA kwifata ukajya mu kiganiro ukabaza ubusa, ukabaza amenyo y'inkoko ureba umunwa ngo ninjye na BRIANNE ninde mwiza. Look at you now, look at you. Masoni. Sema mwaje utaka suzuguro. Umva. Ariko AISHA kuri inshuti yanjye. Nubwo ariko AISHA baramubajije bati ari wowe na BRIANNE koko ninde mwiza. Ariko nubwo aravuga ati abasha gutera neza pe. Oya ngenda murusha no kuba mwiza. AISHA yite uwari wamwana AISHA yite makeup. Yego. Ziba zihunguka zimeze nkawe. Yego bavuga ko ari inshuti, maybe it's an entertainment, bari ku entertaining abantu, ariko murabizi ko ubundi AISHA
agaragara avuga ko abagabo ari amagweja ndetse n'ibimonyo bamwe namwe batari muri sitio. Kuva icyo gihe nibwo DJ BRIANNE yaje aramusubiza bati ahubwo n'igihe usanga abantu bari kwita abandi amagweja ari yoyo. DJ BRIANNE avuga yuko AISHA atarakwiye kwita abagabo batari muri sitio amagweja n'ibimonyo kuko nawe nta kigenda. AISHA aragaruka aramusubiza bati wo DJ BRIANNE uri mubi cyane, wowe uri mubi, ibaze kubusa gutyo warangiza ukaza naye magambo. Bakaba bati ntaribi ubwo AISHA babivuga ati njye handi nteye nabi ariko kwisura hagati yanye na DJ BRIANNE kwisura hacu wambaye uko murabizi ko DJ BRIANNE yavuzwe n'ikintu cyo kwibahisha nyine ko asigaye nyine afite something figure, afite nyine bamwe babyita ngo ateye nk'igitunguru, bivuze ko nyine asigateye neza according to before, uko mbere umuntu wagaragaraga nyine atambaye imyenda minini, ariko bivugwa yuko nawe yemera yuko ngo yari afite mu nda hadateye neza cyane. Rero nyuma yuko amaze gusubira kuri size ibintu byaravuzwe cyane biratrendinga kugeza n'ubu ngubu. Rero ubwo DJ BRIANNE yagarutse akabwira AISHA ubwo DJ BRIANNE nyine yari yambaye ikanzu irimo ino video, reka nze ndakeka mwayibonye y'ukuntu nyine DJ BRIANNE yavugaga AISHA. DJ BRIANNE nyine ukabona ko n'umuntu kabisa udaheza uvugisha ukuri, ubwiza abantu ukuri, wajyana nyine nta muntu atinya nkuko nawe ubwe ajya abyivugira bati ewana pfa kuba ntarigi iwanyu, pfa kuba nta mboga nkuguraho ntabwo ngutinya. Nuko nguko rero bimeze, nkubwiye ngo shout out wewe twabanye, ukore subscribe kugira ngo umunsi ku munsi uzajishikwa n'ibiganiro tujyana tubagezaho. Na makuru agezweho nk'ibisanzwe mbandi Fred Racing, ndabakunda cyane, ambabwiye ngo shout out, love you.